Muzehe, ariko Rafiki, wagira iriya sambu yayimaye kuva hariya kugera hariya, nkikikubona wakatishemo ikirenge nzahita nkutema, ngenda byemerewe. Umva nkubwire, Makore. Ndabyemera, nzahita ngukata. Twumvikane, umenye ko we nta n'ikintu dupfana, urumva? Kuko we ntabwo uri Cedric. Nzagukata nimbona hariya wahatuye cyangwa wahatuye. Utazibeshya. Ikaze kuri Cedric Filimu Channel nziza inezeza abayikurikira. Muri gossip turahari, mu byegeranyo turinyoza filimu. Yego Rafiki. Yo, ndi hahandi nyine uwo nkunda kuza kurebera ibiyaga byacu, hamwe perezida yakoze ibitangaza cyane. Hari ibiyaga n'amamote, hamwe hagendera za yahingini n'ubwato bugiye butandukanye. Aho niho nibereye da. Ahubwo se wandebewe mu isanduku ukanzanirayo kanyanga sha? Ye na ingunguru yanjye yararobotse, sinyiteka kanyanga. Ndebera mu isanduku nzanirayo cya kanyanga. OK, gira utebuke, nta kibazo. Ndakambe ndeba ibiyaga, ndebe uko perezida yabikoze hose, amahanga baratuzi. OK, nta kibazo, nshaje neza, sinjya nanduranya. OK, ntarimo. We are here in the gossip. We are here. And if you miss it, please. Ni ahangaha se muri izi karitsiye cyangwa nayobye? Com location yamaye koko, amanuke hepfo ngo ku kabanga, ariko ni ahangaha, ni hariya tu. Ahubwo kagende sese, wasanga ari ruriya ra com. Hari ahantu wazayifotoreza byaba ari agatangaza cyane. Muzehe com kabura. Buno ni se wanyu wamuhirimbira. None se muzehe? Uramesha. Ko wanzanye muri aya mabanga, iyi misozi, ahangaha niho abantu b'abagabo bagakwiye kuba bari kuganira. Ariko tutarabuze ubwenge, ahangaha ntabwo ariho twakuriye. Kana Wifata nk'icyo nazi kwe. Kampe Uri kwicara. umuntu mukuru w'umugabo. Aha nawe nuko nyoko yakubyaye nimba yarabyagije amara. Reka manze nkubaze, ahantu ubanza witegereze kurebe ukuntu ibibaya. Ahangaha niho nza kwifotoreza n'abana banjye mu myaka yanjye nka 900, nzajya nza mfatire hano agapica. None se hano ntibiri buje kureba? Cyane, reba hariya ukuntu perezida yabikoze. Buriya Paul Kagame ni umugabo cyane. Hariya dore hariya habaye ibintu byinshi cyane. Hari uzi ukuntu bahita kaza neza muri mu nzu neza, nako nuze umutima uteye roho na ariko bafite amazina. Oya muze. Afite amazina menshi, sinayarondogora ngo mbivemo. Muze, wasinze. Ndi muzima. Kaze neza, mutima ukeye. Kuko ujya gutsinda ndibuka wa kintu sa kaburi mfura kaburi na se na nyoko manze mamagara gende gende. Muze, muhoya wari ugiye Okay, kumbwira. ntuzongera kunsuzugura. Ugiye guhamagara. Wende. Kanyanga nagutumye wayibuze, batangiye kunyita umusinzi naranayisoma wa kintu. Hii. Ako ndi umusaza se w'umusirimu, njye nunaniriye kanyanga sha. Cyane. Okay. Reka nkubwire rero makoresha. Yego. Ni ukuvuga ngo icyo nagutumiyeho, Yego muze. ntumize agacupa haruguru. Burya ndanakwemera rega muze. Usoma aka Ndakwemera. kanyanga? Ndakwemera. Okay, niba usoma akanyanga aho ngaho turi kumwe tanu kwa tanu. Niko kanjye kari. Nsaze neza kandi sinjye nanduranye. Buriya uri umuntu mwiza, ugwa neza, ugira neza, ufite n'imico myiza. Are, Ikirenze- wumvise mvuze icyo kunywa, Oya. ugira neza. Oya, oya, ufite nawe agakobwa keza. Ceceka, nakumvise umunwa wawe, ayo ni amatakira ngoyi. Kanyanga yanjye kugusomyaho ni umusumwe, kandi nanone icyo nagutumye utari wakizana nta kintu twavugana. Ko nari nagutumye nyoko ngo umunzanire tubane hano, wamuzanye? Oya mama, wapi, oya. Ariko nyine wowe nagushakira nyine akandi kajigija, agahoho gatobotobo, ukagapfubu. Reka ngiye nshaka nyoko, nshaka nyoko njyewe niba utamuzanye. Oya mama we se wapi? Ntabwo byagenze. Reka nkubaze. Wapi. Muhamagaye ngo umuzane, uzane urutwe gusa uruweteta, ndamugiremo imiyaga simise mukubaza, none utangiye kumbwira ngo nyoko wapi? Amashigisha se nayagutumye? Nshaka igikecuru karindagira. Ariko mama wamubonye ko afite na nyashi. Nyoko se, nyoko. Kenze kenze ubanje kumpa nk'amapara nk'atanu ya kanyanga. Ibyo nta kibazo. Erega nyoko Atanu. Erega nyoko ndamukunda, namukunze kuva kera, nanze kubimubwira. Ejo bundi navuyeyo, man, nsanga yayenze akagwa, anyicarika hariya ku gatebe hamwe w'iki kibindi. Kiriya. Buriya butebe noneho dukunda kwicaraho bw'urubaho. Hariya kuriya. Agenda anyicarikaho neza, mbanza mfata feri ya mugani wa basaza, mbanza nkukubitira umwenge, ndawukubita neza, inoza ziramanuka. Nukuri natashye nagwiyambitse. Ariko Rafiki namutumye akanuze, niba ari akanuze kanyanga. Ni agatama. Makoresho, uracyahari? Narari kureba. Rekerayo sha. Hariya. Nari mvuye hariya haruguru muri toilette yanjye gukora ibikomeye cyane. Aha naho rero Rafiki nawe yatinze, ntabwo araza. Rafiki wapi? Ubu ari mu nzira, ndabizi. Ari mu nzira. Wasanga agiye guhita hasi. Rero Makoresho, nyakukimara kumuma pe, leta nkuye imisozi yose witwarira. Na hariya. Bose. Na rura. Na rura. Mama, ndamuguha. Amarembo arafunguye. Umanywe wese unywa akanyanga ajye yumva ko Muzehe, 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 kanyanga ari nziza. Karame, mwana we. Muzehe, ko mbona noneho ufite mood idasanzwe ra? Cyane rwose, kanyanga ni Bamwita Papa nziza. Cedric. Kandi urayizanye. Papa Cedric uyu nguyu. Ceceka, indirimbo yanjye itayicamo kabiri. Urayizanye ndayinywa, makanyanga yanjye. Njye banyita nde? Papa Cedric. Wowe uri murumuna wa Cedric. Gusa njyewe nkomeza kwibaza ibi kintu cyakushe ni ikintu kimwe, ni uko wafashe uriya murezi w'umukubitwa n'inkuba ukamwitiranya na mukuru wanjye sha. Kandi se bigenze gute? Wareka n'iki papa, ibimbayeho kari agahomamunwa. Kiriya gicucu cy'ingegera ngo ni Cedric, nsange cyiteretse amabido abiri ya kanyanga sha, ninyibwira ngo kimeho n'iya 500, ngo reka reka sha, ngo ruriya rusaza ngo runywa nyinshi, ngo ntabwo yaruhaza. Amenya kikwise n'umurezi Ceceka, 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 ceceka. Ngo Cedric ngagize iki? Nganyweye amabido abiri? Ariko se muze, ubu ngubu tubwire ibyo ndi kuvuga bitari kumvikana koko? Akanyanga ndagaswirivare se, ubundi anywa iki? Mereza hano, mereza. Muze, ndaguhereza turakira. Hereza. Harimo ubusa, harimo ubusa. Ndebera ndagaswingi. Ariko se wacane, wowe wabuze ubwenge? Ariko papa, narakubwiye gufata umukuru wanjye ukamwitiranya na ruriya rucucu ngo ni kiriya Cedric. Gitumba cyo gakubitwa n'inka, cyo kitwa n'ubururu, cyo karinda, cyo kagwa mu ndimo. Ariko papa, noneho ukuntu nabigenje ngo ubanza wumve. Ntabwo uyu mwaka agahinda ntagakira kuko. Muze, humura, humura, ntabwo naje ubusa muyena. Rwose. Ngeze hariya haruguru hariya nyine. Itonde, itonde, cece. Wansimbiye ka kanyanga ku ruhande wabibye, ubwo nabyumvise, kamereze. Oya, ntabwo aribyo nashatse kuvuga. Nonese hariya ku Kanyosha mitamura n'umuntu arambwira ngo bamwita ngo Muposhaje, niryo zina ryambwiye. Mushaje. Nguzaniye ka kantu nyine ko kunywa, ukazi se? Mushaje. Umuposhaje. Yarari gucuruza ibiki, mwana wa? Cyane cyane pe. Papa, ndabizi. Ye, kanyanga yo niyo bayitwara, batware za kanyanga zabo. Bazi ibyo ukunda. Nawe rero Makoresho, tareba ngo nuko tunywa kanyanga, perezida ntabwo azikunda, buriya banagufashe banakurasa. Niyo mpamvu rero kanyanga mise mfata umwanzuro wo kuyivaho, sinzongera kuyinywa. Ubu rero Rafiki, ubaye umwana wanjye mwiza cyane kuruta n'abandi None se bose nabyaye. Muze, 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 twumvikane. Njyewe ubu ngubu ko wantumije hano muri iri banga, urankuriramo aho ngaho nta kakanyanga, nta n'agacupa basi? Ubu ngubu tuvuge ko njyewe uno muhungu tuvuge ko yaje hano kunywa akanyanga? Yazanywe na kanyanga, niba azi ko hano hari ingunguru za kanyanga. Namubwiye ngo amena nyina sha, aramunyima. None kiri kumwa kanyanga ngo amacupa, genda ubanze uzane nyoko. Rero Amakoresho. Niba icyo ariko. Nyoko si wamunyemereye? Si Naramukwemeye. ushaka kanyanga? Yego. Si turi ahantu mu musozi? Yego. Siho nibera, si ubizi? Niho utuye. Muhaguruka hano njye kubereka sha, muze njye kuraga ingegera mute. Haguruka mwana, muze, muze, muze. Noneho wasanga papa agiye kudukura muri bino biyobyabwenge tukamenya ubwenge. Aha nibone umwenya ukariya ko natawupfumagura. Nawe uri injiji, ntabwo uzi ibintu. We are here, and if you missed it, please subscribe. Cedric Films. Uzi ukuntu bigenze? Sawa. Nuko njya kuguta mu ishyamba nanjye nkigendera. Makoresho, nyuma. Nkigira mu Suri Rwanda. umwana wanjye. Njyewe? We nawe Rafiki, suri umwana wanjye. Ariko muze, warasaze. Bakoresha ntabwo ari umwana wawe, n'umushyitsi wadusuye. Bakoresha, ariko ndi igicucu ku buryo nyobewe umwana wanjye nabyaye njyewe? Ubundi muze yabaye iki? Ibi ni ibiki bikomeza kumva? Maze rero umbabarire unkureho akamu, ni njyewe uzi abo nabyaye. Makoresha, uri umwana wanjye, ndabizi neza, niyo yabihakana inshuro 1000. Ese nabyarwa n'uru rusaza? Muze, uyu se bamwita? Uyu bamwita Makoresha, ndamuzi, ariko ninjye wamubyaye. Wamubyaranye nande se ba? Yakurikira Cedric, ni wowe bucura. Mana yanjye, njyewe wambyaranye na Mukansenge, yumva, uyu nguyu wamubyaranye nande? Tuza mbanze mbabwire, kandi hari ikintu ndi kumva mu mutima wanjye kiri gutera, mfite ikibazo gikomeye. Yego sha muze, niwumva se wajya? Rero murabona iki kibaya cyose uko nakiberetse cyose ni icyanjye. Yego. Makoresha, Yego. hariya nahawe n'uyu nguyu nawe, hariya nahe, niko mvuze, hariya hose nahe nawe, hariya nahawe, niko mbivuze. Uzabirengaho azakubitwa n'inkuba itagira amazi. Nari mbizi. Ariko muze, kutangiye kuturaga nkaho ugiye gupfa? Cyane, ni iminota ya nyuma, niyo mpamvu mbaraze muzagabane murakare. Reka. Makoresha, makoresha n'abana, makoresha n'abana, makoresha n'abana, wamanuwe muze. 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 Rwaba ukuze .com. Ariko rafiki, wagira iriya sambu yayimaye kuva hariya kugera hariya, nkikikubona wakatishemo ikirenge nzahita nkutema, ngenda byemerewe. Umva nkubwire makore. Ndabyemera, nzahita nkukata. Kumvikane, umenye ko we nta n'ikintu dupfana, urumva, kuko we ntabwo uri Cedric. Nzagukata. Uri kunywa? Nimbona hariya wahatuye cyangwa wakatishemo ikirenge. Utazibe. Niko nabumvaga nubwo numvaga ndi mu marembera yo gupfa, niko sha mutangiye kwigabagabanya ibyanyu, ndacyari muzima, muhumure.